akumvisha nkubajije ngo nago wari wambonera akazi sha nagize ngo urakina buretse nzaguha ntacyo mpfa n'umuhungu wanjye rwose kandi nawe sinakubeshye gusa ntago nzi ibyo muri mukunkina pe buri wese yambara imyenda igura 500 amapantaro amakoti mukecuru imboga nangahe se mukecuru kutansubiza imboga nangahe aho nagutumye naho urugo vuba hagarara nkubwire mwana yarenze wumvishe mwana hagarara giye kumbwira ko akazi wakemeye se biremera se waramubajije hari boss ndenze se wikizima no kubona akazi wikize ubu bwawe kubita urusigaye igira boss ntago wibuka rigori twabanye hajya ushaka umukozi uzajya ukuhagira icyo mpfa ni amafaranga n'umukabuno nzahakoropa mupfa kuba mufite akaroso none se sheri ko nashakaga kuntembereza aha hantu shaka gutembera se nahagana hehe se hahandi wambwiye gutembera nawe gutembera rya buri munsi ariko ntacyo nakubwiye ko nta kintu uzamburana erega nibyo bya mbere ibintu byo gutembera nawe ubundi se gutembera ni sawa noneho rero tugiye kureba ukuntu tubikurikirana muri iyi minsi tuzareba ukuntu twigira muri Amerika si wumva se ni wowe wanjye nene se sheri kutambwira n'umunsi ntabwo wabyishimiye iby'umunsi se nakubwiye ko ngiye kubitekerezaho nkabikurikirana nawe kukubwira umunsi bwo ntago kukubwira umunsi nari nabitekerezaho neza ariko nabyishimiye nta kibazo kubitekerezaho se biri kugusaba iki ntacyo binsaba ariko se ko numva we cyangwa uzanembereza ari wowe ubundi we nzakuryaho iki ego ko mana ngo nzagutembereze rebe yuko nawe wanembereza ahantu ndagusetse ngo nzagutembereze ibyo bintu se wabibonye ntabwo nari mbigamije nagira ngo dukunde ndebe ukuntu urakara nari ngize ko ngiye nkagutembereza ukanembereza ukanjyana za Nyabinyenga twirira iminyenga yego habayo n'iminyenga na n'ubu wanze kubambwira shawe inteza abantu umukobwa ndende tuye mu madogodo ujya kubikora hari wagishije inama se iziko baramwibanga iryo banga rero ni iryo nkeneye ihangana nzamukubwira mbwira we ariko mwana w'umuko ubundi ubwo ufite imyaka ngayo kumbaza irushejwa nk'ubwo iyo naba mfite imyaka 2 nabikubaza umva muko wakuntumye umubwire ko ntahari umva inzoka ituma ibyo bintu bimbaza uwimye n'undi munsi ntuzongere kumbaza ibyo mama reka nkubwire ubundi igi ryahanye inyoni umva ngiye nkeneye kumenya data wambyaye reka nkubwire ufite ibyo uhaka ahubwo mama reka ngende nsanga byose wabishyize ku murongo bitabaye ibyo urahita wiyimura ikirenze ibyo nkeneye kumenya icyo upfa wowe nasimbye icyo upfa na wowe nasimbyumva Nyabinyenga ndumiwe sheri nawe ndi kubona ushaka kunanira ubwo ninjye uri guseka gusa cyangwa nuko uhatangariye kuko utahazi Nyabinyenga ngenda cyahibaza Nyabinyenga ni ahantu heza hari amahumbezi haba utuntu tw'imbuto ni murende ni muri make Nyabinyenga nese ni umunyenga barikuruza babigenza oya ntabwo bikuruza kandi nawe ukabije ubuturage ni ibintu nyine ni ahantu bise Nyabinyenga bitewe na ka pisine gahari abantu baraharuhukira bakabigereranya no kurya iminyenga
ariko sheri nyine ntabwo nagusuzugura tuzajyanayo mparebe da. ni ahantu murebe, ahantu Adamu na Eva biberaga. Ntabwo ndi kukubwira. Ndumva ari heza tuzajyanayo. Ni heza n'Imana irahazi. Sheri rero dore burije kagende tuzasubira mama atamerera nabi. Ibyo utandukanye nanjye mba numva nanjye ntuzuye. Oya tuzasubira. Wareka nkaguherekeza se ubwo maze tukajyana. Oya mama atankubita. Nawe rero nawe urakabye umuntu ungana gutya bagikubitwa. Yego erega ndi umukobwa. Ntaribi nta kintu nakwima nkifite regaho. Ngaho utaha ntaribi ubwo tuzasubira. Sheri ngaho rero kugira ngo ndare neza gira akantu keza umbwira ku buryo ndarara nkurota. Ndagukunda uraje neza kandi undoda. Yego. None se sheri ko nsabye igituma urara neza ngewe umpaye agake. Sheri reka ntacyo wambura nambwira icyo ushaka cyose ndakiguha. Makabizo. Bisous. Je ne sais pas décider maintenant jamais. Sheri mu itorero ry'iwacu ibyo bintu ntabwo tubyemerewe. Urabyihanganira cyangwa usaba ikindi. Ibyo ntabwo byakunda.